urwaye uzi ko kwisiga neza byatumusa neza uru rugo rwose kana kimisho kimisho yakuzaniye amavuta meza yaba ku badamu abagabo ndetse n'abana akarusho namwe banyeshuri mujye kujya ku ishuri ntimuzahatangwe kuko yakuzaniye ikosora amavuta y'ubwoko bwose kimisho biherereye mu bushanje ku isoko mu gaforosi kagana kwa karangwa kimisho ikosora mu kuguha amavuta meza cyane y'ubwoko bwose niwatangwe ku giciro gito cyane utasanga ahandi kimisho igisobanuro mu kwisiga neza ndetse shaku for daddy kwara for BBC none aho cyo kugenda nk'icyongongo kigiye kugwa mu mwande nibijuri bya VIP n'ikije kandi ugiye icyo cyano ndagase cyano ko gifite amagambo ryawe n'ubwembe rwongoshye cyawe ukiri kumwe n'igende cyaye kajya ikajyanwa n'umuvama byi cyangwa ugende bayene nk'amahembe imwe inzu nuka gutyo nge nari nk'umwana ariko se watana wari cyo nkigendera hari business kitanye na wa gumi stay home no se cyo kigira kandi ubundi kijyanye ko business ko nangura ubuki ahubwo uri kwibaza kuri iki kije kandi ntiyije sibyo ijiri umenyera ko ariyo muri VIP sibyo n'abayede ariko byarahindutse wa murezi ijiri niyo kujyana kurya mu bukwa kashire kimaze nk'atoroka batoro uhesha muri wese cyo ngicyo n'icyo ujya kujyana mu bukwa aho si cyane nkibwiye ko ari mu bukwa ubuhubwiye ko ari mu bukwa ndakubwiye ngo nuzi wa musore ubano haruguru wa undu bana na wa musore ndamuzi uraho umukire uramuzi aho ngaho rero niho ngiye kujya nasurarira mu kijara kandi ruriya rugo ntubizi ntabwo wagenda urureze nk'indeberezi nta kintu ufite ntabeshya nyine ngo ngiye gushaka ibiryo by'ingurube yesu we ingurube se jyawe none se reka nigendere sha ubwo we nkore kube mu madati wacanawe asate ugire kamubaze ngo se nkanjye ugire inkwavu ubwo njyanye umufuka nanjye nibanga umva ndagaske uyu mwana uzi ko ari intumwa wa inkwavu wowe nta ngingo nimwe wagarukana ijisho izuru ugutwi n'ukuguru n'ukuboko nta na kimwe wagarukana ugiye hariya muri uriya rugo do walayi mvonto gasu njyewe se ko nditsongi yawo mpahora ariko uzi ko abana b'iki gihe basaze kandi igendere mwana turaza kubonana sibyo bibasonerera yo yo hameze ko murimo utaramenya ibyo ndimo ntiyamenya agakino narimo nowe kizikiza igenzi tepo yagitatse neza umuziki ukubita neza indege nziza zinoceza inoti idakubita hasi ku macupa heze batazi ku ndege zitikoza amazi onulayini muri kilabu bahabe ku cyangwa neza basa yagize kabisa gusa ndagera ku kazi ryarira niko shaka do wowe kadogo rame bose ntabwo ubona ko amasaha yagira usa washyize ikintu hari akugeza umuntu agafata tukajya ku kazi ko ndi kubona amasaha yakoze yatunganye narindi kubishyira mu masorori gira vuba vuba kabisa ndi gushaka kujya ku kazi kandi ndi kubona nakerewe amasaha agiye kundengeraho kabisa yego yego none se bose urarira mu nzu cyangwa urarira hanze what ariko se shyamba umuco mwahawe nta kuki mutakurikiza umuntu umuntu w'umukire nkanjye narira hanze nta nzu ufite hano cyane uburyo muri salo se nyine vuba vuba ku meza zara kanje ngire vuba kira vuba vuba ndi gushaka kujya ku kazi kandi nakererewe yego bose iminota ibiri mbe mubonye ku meza yego yego ibibasonerera yo yo hameze ko murimo utaramenya ibyo ndimo ntiyamenya agakino narimo nowe kizikiza igenzi tepo yagitatse neza umuziki ukubita neza indege nziza zinoceza inoti idakubita hasi ku macupa heze batazi ku ndege zitikoza amazi ubwo bose agiye ku meza nanjye reka nzasohora umwaka wanjye mutere cya gihugu kitaraza ndabizi ubu ngubu kigiye kugera aha ngaha wagira ngo ifitanye connection n'isafuriya oh no amadirishya kanyanagura neza bosi ajya mpemba neza sinabura kumukorera akazi ke neza kandi bataza kumbona imboga mu menyo kabisa ejo bundi kuko naraje ngo nsa nabi sibyo none nazanye ipantaro nziza ejo bundi none ndaza unambaye ibikweto bibi sanda ka bitanu kaga none ndi kiri mama bahita bavuga ati none ndi umuzungu ahubwo reka ngiye
No, I'm for you, Archie.